Oya ho muri hano ntago uzahaza kuhaba ubuse hano wabo buje kwaba mu ruherwe. Ahantu hari abakobwa babiri. Wapi nako byakunda. Ngayibaze. Wowe ubwo icyaza gutegeka n'icyo uzakora ariko nduva atari kuza kuba hano. Uyende uba wahise ubiha agaciro ugakurura kure ariko yenda ntago ari cyo yashatse kukubwira. Nibyari. Ngende kugira ngo nyine nanye uko umukobwa amaze kubona aramukunda nge nabibonye gushisa amagambo yavugiye hano narayumvise amaze kubikora nk'inshuro zirenga enye avuga avugira mu migani ariko nkabyumva nyine iyo uri umuntu mukuru nge usibye no mu migani ngenda bize neza ko imva eni wakunda mutoni kuburyana na mubuze no gusararasa ibaze ndeba nkawe tanyuma wapi naguteza amatwi nateza amatwi none ari kintu nshaka kuzavuga mu n'igice n'igice cyo kintu nshaka kuzakivuga ntago neza ntago ndisuganye neza ngo be neza nagwamo neza wakimbwiye se hari undi uzakikuvugira icyo kintu iyo bagiye kukivuga bisaba abantu b'abasaza kuba bakuriye inyuma baje kugushyigikira none ubwo se igihe ntikiragera none se kubimbwiye noneho kubimbwiye oya ntabwo mbikubwiye ntabwo mbikubwiye igihe kuko ntabwo kiragera wabivuze byarangiye none se gusa icyo ntumvishije ni igihe none se ntabwo ubimbwiye hari ikindi uteza kuvuga se ntabyo nkubwiye rwose gusa reba nka buriya ntuza profesa ngiye ngo ni iki cyane mbyibagiye yewe uburiya uriya ni umukwe wawe uriya mukwe wawe wamwumvishe ngo ubundi yari afite gahunda ngo yo kuza ngewe nkaba nibereye hano nawe uza kuba hano use nawe nyumve kandi uriya mukwe wawe ntimwumvikana cyane wamwumvisha ko rwose hari amigumira hariya hano nkazahaza mfite ijambo ngewe nje kwivugira aha none se afite gahunda yo kukohereza kuza gukora hano yo kuza kuba hano ntiyabisobanuye neza niba ari ukuza kuhaba niba ari ukuhakora cyangwa yenda no kuvuga n'iryo shango uyu mese yanyohereza kandi njye wagenda ukagera ndumva rero nk'aho hagati ntabwo ugenda ushobora gutangamo umwanzuro ntabwo nzi gahunda umwanzuro we cyangwa wasanga mwanaganiriye oya nta kintu twavuganye nta kintu mwavuganye ubu rero nari nzi ko mwaganiriye gusa umubwirira ati uriya muhungu kumuzana wenda ahangaha akazi kamunaniye cyane niba mwumvikana rwose woye kumvikana turumvikana ariko se niba wafite uburenganzira bwo kuba yakuzana aha cyangwa akakujyana ahandi gerageje kumubwira ngo umugumisha abibaho woye warabizi nawe arabizi ko yaba akoze ikosa ribi cyane ritarakorwa n'undi muntu ntabwo ikoze ikosa ribi ariko nanone ntabwo navuga ngo ugumeyo kandi yafashe umwanzuro w'aho ugomba kujya si umwanzuro yaba yafashe gute ntabwo rwose ibyo ni ibintu oya humura hano ntabwo uzahaza kuhaba ubuse hano wabo buje kuhaba mu ruherwe ahantu hari abakobwa babiri wapi ntabwo byakunda ngayibaze wowe ubwo icyaza gutegeka n'icyo uzakora ariko nduva atari kuza kuba hano uyende uba wahise ubiha agaciro ugakurura kure ariko yenda ntabwo ari cyo yashatse kukubwira ngende kugira ngo manze ngire gute yubake ngire icyo ngeraho nyuma ubwo nyine nanjye nzaba nagize ibitekerezo bisa nkaho ari bizima ubundi nanjye negera umuntu mvuga ati bimeze gutya birumvikana ibyo uvuga n'ibyo kandi nako bimeze ariko porofesa rero ntuba bitakuye nta kintu urajya kumubwira wapfa n'ubikora ubwo se arajya kumubwira gute njya kumutegeka mu rugo rwe cyakora hari icyo abimbajijeho njye namugira inama ariko kumbwira ngo ngewe ngo ndagiyeyo ntabwo byakunda rwose ubwo rero nanjye reka nsi n'umunyaruka ntongere kujye he ntegere mu rugo kandi ubutaye n'akazi si ubundi wasohotse ukakakubura wavuga none se ko yarantumye n'ubundi urumva ko nta kibazo nisubiyeyo niyo natinda navuga ko nagutegereje
Mani shimwe ntari bigene shimwe kora kwa byo kwa muganga bera barakugwa nabo barimo baritegura ngo baje kumugemurira aho. Eh? Bari batangiye guteka. Yego mana yange nibyo bari barimo ngo bari baje kubirangiza. Ubwo urumva ko tuvunya amaguru. Nukurugize neza nabwo ndagushimira n'abari gukubite umva kuva hano bagera kwa muganga ubona ko ari mu rugendo bakavunikira ubusa. Eh. Nukuru urakoze cyane pe. Nicyo ngukundira. Ndagerega nageze ndavuga te sawa. Njange bikune ndagenda mubonye niba atarazi naza vuba. Ndagerega marishimira kugeza inkuru nziza. Oya ndabizi. Oya nta mushaka kwicara ntarabimenya. Umva rwose cyo cyane cyo gushimira. Eh uri ntari. Nta kantu keza wamenya. Murego kutakangeza ako kanya. Ayo bunge te kwikomeza kere ubwinuza. Kwa mugare kwa mwino ni ngaho ya jeze. Kwa ni mine minoto la vizi hali minoto. Njina raza, nasa na ajeku wanza kwete gula. Ajeku wanza kwete gula. Njina wa mifarangi la mbo. Mbo msile. Kusanza tala na kara wa tala na ambara. Mwaruita mjenda tala na tala ni te gula. Sawari njere kakini. Uwa gire kumu gie gusakani na tuke tura mbo. Mwishira umu hata la wango. Machuazo Eh urakoze kandi kumbira inkuru nziza. Eh. Usuhurize rak. Rak. Eh. Sawa. Mese ta kwa mada witonze cyane. Mama meze neza pe. Cha. Mese ko mwarimo mutegura ngo mujye kujya burase. Turimo twitegura yo kongera mutune namubwiye ngo mbere yuko tujya kwa muganga ari kwari. Baraki ya pekwa mwe nare ya pekwa mwe ngaye sene twabonanye ke sene murabonanye kumana twabonanye Ubwo yahatinye yumvaga nta buryo ari buhanye. Kibazo ariko Imana irabikoze n'ubundi se tubime. N'ubundi nta kibazo tuzamusubira mu rugo. Ahubwo rero ngifite kandi kabazo kwa Matsi. Usikwe ibibaye ashobora kuba akunda Mutoni koko. Umva aramukunda amaze kubibona. Hari ikimenyetso se nibura akoze hano mu rugo kigaragaza ko amukunda. Arambwe tuva mu gihe ufite akantu ushaka kukwibwira. Nta gake kandi. Kose giye nkorera amafaranga ati kandi ndimo ndegeranya amafaranga nkorera nicyo ni wayi ntanu kajya sesagura zarebe nuko naba yiyambariye aha akajya mu buryo gusaba amafaranga umuntu ntagaze erega hano amafaranga ari n'ubundi ntago hagaraga ushaka kureba umuntu ufite amafaranga ntumumenye kandi aho wundi wishyira akaba ntana cyane rwose nk'abantu ugati rwose nkora amafaranga atariko ngo profesa ngo arashaka ngo kumuzana ngo hano he ashaka uruhe rwego se ngo kandi nge sinshaka kuhaza pe ngo ndashaka kuzahaza ngo ushaka kuvuga ngo ijambo nawe si ibyo jambo ushaka kuvuga ni irihe warimbwiye ngo hoya ngo ntabwo nari kubwira aka kanya kandi warangije kubivuga ati reka iryo jambo rivugwa igihe kigeze ati kandi zana rivuga ngo ajaherekejwe n'abasaza. Reka ntiwakunda Mutoni mama. Ni ukuri ntiwakunda Mutoni birisirika yo natari ibyo bintu byo kuvuga ngo ruguca hirya ngo no hino nka bira bya beri yakoze akamujyana akamubika mu gato umutwe mu gasara kandi amubitse. Ibibaye akunda Mutoni. Usibye ko njye ngerageza kubibwira Mutoni ntabyumve. Namubwiye ati ibibaye kagukunda basi ngo reka reka ngo njye ngibyumve kandi ba Mutoni azaru nyine nanjye maze kubona aramukunda njye nabibonye gushize amagambo yavugiye hano narayumvise amaze kubikora nk'inshuro zirenga enye avugira mu migani ariko nkabyumva nyine iyo uri umuntu mukuru njye usibye no mu migani njye ndabizi neza ko niwe akunda Mutoni kuburyana namubuze no gusara ibaze
kandi bura mutoni ukata natekereza baraye byishya ajya amufasha ahubwo nyine umukobwa yagiye murajya mu bana yenda igihe kizagera ubwo arimo yiyubaka nawe kizagera bimuze bari yubaka yego ndabyumva ako se niwe we aramukundaga ashika ko ahita mujyana kandi kanya bakajya kuba cyangwa bose bafatanye nyine bagashaka amafaranga birumvikana buriya mutoni umwanzuro bagomba gufatana bazamukunda abara avuga ibyo avuze akazanamo gayeri gayeri se buriya gayeri aka gayeri se wabona we reka reka ntago ntago akimukunda mbona ntago akimukunda aya ntago amukunda mama ya mukunda cyangwa atamukunda yavuze ko yahindutse ubwo yari arimo yabiretse ntabwo namuhitiramo kujya kubana na gayeri kwa kuri njye gayeri ndamuzi neza nta cyiza cyiza icyiza cyo cya gayeri ibibaye aramukunda kuko nabonye ko nta nigaruriro nabibonye byarangiye nako aramukunda nyine ariko umukobwa wewe mba numva wagira ngo nagaruriro bimurimo kubera we mutoni afite gahunda ngo yo ibyo yabayemo byaramuhungabanyije nawe arashaka kwicara ngo agatuza ibyabayemo byaramuhungabanyije ndabyumva se wenyine nanjye nuko ariko natwe twaragi ntago ari ibintu byayo ngo bitugurire rero gutyo nitwe twabyizaniye niko ko twabigiragamo ese ibyamuhungabanya ahubwo nk'umuntu waba warahungabanye wenda ni nkaraki cyangwa nkawe mama bitewe n'ibintu abana bawe bagukoreraga nimba ibintu byaradusohokaga mu kanwa tukabikora tugakora ubugome tuzi ko ari ubugome ni gute byaduhungabanya nawe rwose ntagakara ubwo ni ubusobanuro waha umuntu ngo warahungabanya ahubwo nyine ni isomo ni ukwiga si byo ni ukwiga ariko bitavuze ko kuba wenda byarahindutse byamubuza gukunda none se ubundi mutoni ko yaramubwiye ko amukunda arimo nyine birumvikana reka tumureke twe kumukamera mu kitoze buriya wagomba umutima ugomba kumugira inama ngo nanjye ni uko amubuze umva azahita amenya yuko ahangaha azahava yazanye mama reka nkure nawe urasetsa ngo yazanye umusatsi uruvi